Bibiri ravuga ngo nuko ibasha gukora ibiruta cyane ibyo dusaba ndetse n'ibyo twibwira byose nkuko imbaraga zayo ziri zidukoreramo 21 icyubahiro kiri cyayo mu itorero no muri Kristo Yesu kugeza iteka ryose ry'ibihe bidashira amen isomo turarisanga ku murongo wa 20 ibasha gukora ibiruta cyane ibyo dusaba iyo tuvuze imbaraga z'Imana ntabwo kiba ari ikintu runaka kiri hariya hanyuma ngo tugende tugitore ngo tuvuge ngo tuzanye imbaraga z'Imana ntabwo ari ibyo kwibwira ibyo ubutarumva imbaraga z'Imana icyo ari cyo haleluya ntabwo ikindi imbaraga z'Imana ntabwo ari ikintu cyiza ngo kitugaho cyangwa kituzemo mukanya ngo kigende oya no ufite iyo myumvire ubutaramenye imbaraga z'Imana icyo ari cyo imbaraga z'Imana nta nubwo ari ikintu kiri ahantu mu kirere cyangwa ahantu kure tugomba kugenda dushakashaka kugeza tukigezeho tukavuga tute turazitoye turazitoye imbaraga z'Imana ngize aho zari ziri turazitoye iyo ni imyumvire itari yo oh haleluya ntabwo ari ibyo si ikintu ngo dutake cyane ngo zirarereta hano mu kirere ngo tuvuge tuti wambaraga we ururuka ngwino ngo oya ntabwo ari ibyo iyo ni imyumvire yacu ariko ntabwo ari imyumvire y'ijambo ry'Imana uko niko twe tubitekereza nk'abantu avec une pensée limitée n'ibitekerezo byacu bifite aho bigarukira ariko ntabwo ari ijambo ry'Imana rivuga nimwumve rero Bibiliya iravuga muri Zaburi ya 90 Bibiliya iravuga ngo Uwiteka arakomeye Uwiteka akenyeye imbaraga none imbaraga z'Imana ni iki nimwumve rero hari ibintu burya tudashobora gutandukanya iyo tuvuga imbaraga z'Imana zikubiye mu bwiza bw'Imana zikubiye mu icyubahiro cy'Imana zikubiye mu rukundo rw'Imana zikubiyemo gukiranuka kw'Imana zikubiyemo kwera kw'Imana zikubiyemo ukuri kw'Imana zikubiyemo agakiza zikubiyemo umuzuko amen zikubiyemo amavuta abantu bajya bavuga ngo amavuta ngo bafite amavuta ngo barasaba amavuta ntiwatandukanya gusigwa n'imbaraga z'Imana ntabwo wabitandukanya rero kubifata ukavuga ngo ngiye gusaba Imana impa amavuta haleluya ngiye gusaba Imana impike bigasa nkaho hari ahantu uri bwinjire ukakira amavuta warangiza ugataha ariko udatahanye imbaraga z'Imana nukwibeshya nimwumve rero ni ukuvuga ngo mu muzingo w'icyo twita imbaraga z'Imana nizo zikubiyemo ibi byose mvuze iyo usaba Imana imbaraga ni ukuvuga ngo uba uyisaba n'ubwiza reka mbivuge gutya iyo Imana iguhaye imbaraga zayo ikakwambika imbaraga zayo automatikement ihita ikwambika n'ubwiza bwayo haleluya kandi haleluya iyo Imana ikwambitse imbaraga zayo iba ikwambitse n'igikundiro automatikement haba hasigaye wowe kubivumbura kandi ukabimenya ukabigenderamo Imana ntiyavuga ngo nkwambitse imbaraga hanyuma ngo uhindukire ujya mu bitayu ujya kuvuga ngo Mana ngo wampaye igikundiro no good ni n'agaseke kamwe c'est un même colis abumva izo ndimi ni ahantu hamwe reka mfate uru rugero ni nk'uko wafata ibintu bitandukanye ukabyuzuza muri aka gacupa turi kumwe
ugashiramo ibintu bitandukanye mwihangane nubwo ari mvanga ugashiramo amazi ugashiramo ji ugashiramo amata ugashiramo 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 warangiza kubipakira eh haleluya ukabihu ubihaye uwe ashobora kwihutira kubona amazi ariko ni ukuvuga ngo muri aya mazi harimo na ji muri aya mazi harimo na mata muri aya mazi harimo nibihumura neza kuko koko byose yabipakiye mu kintu kimwe so nkuvuga koko turi kwiga uburyo imbaraga z'Imana zikorana natwe ni ngombwa ko tubanza kumva imbaraga z'Imana icyo ari cyo amen ari ndirimbo no reka mbanze mvuge ijambo riri muri Yohana Yohana yaranditse aravuga ngo ibimwuzuye nibyo yaduhaye nubuntu bugeretse iyi grace bavuga hano niyo puissance de Dieu donc c'est la puissance au-dessus de la puissance abizi mibare ningaho navuga ngo ni puissance au carré cyangwa au cube puissance cubique ibimuzi nimwumve rero uvuga ngo Yesu ajya kuza mu isi ibyo twasabwaga byose kugira ngo twemerwe n'Imana okay ibyo twasabwaga byose kugira ngo dutsinde Satani ibyo twasabwaga byose kugira ngo tugendere mu butsinzi yabipakiye muri Kristo imaze kubimwuzuza imwambika umubiri iramubwira ngo manuka uje ku isi nugera ku isi ntuza uzabisigira abanyizeye bose nokuvuga ngo ikosa ni iryacu hari igihe dusaba Imana ibyo yamaze kuduha reka nsubira inyuma gato iyo dukijijwe eh haleluya iyo dukijijwe tukakira agakiza imbaraga zose z'Imana ijana ku ijana tuba tuzakiriye zose ntabwo iduha irobo ntabwo iduha icyakabiri nta nubwo iduha mirongo inani ku ijana ihita iduha ijana ku ijana alors c'est à nous de découvrir birasaba twebwe ko tubyumva nk'uko ijambo ry'Imana rivuga hanyuma tukabigenderamo kandi ibyo bizanwa n'iki no kugenda dukura kantanga urugero hanyuma hite mvuga uburyo imbaraga z'Imana zikorana natwe amen umwana yavutse ari umukobwa cyangwa umuhungu okay nta kindi kiba gisigaye kugira ngo azabe umukobwa muzima kuba umukobwa muzima aba yarabivukanye kuba umuhungu muzima aba yarabivukanye ntabwo twajya mu butayu eh haleluya Eka mfata urugero rw'umuhungu. Uriya muhungu tubona mutoya bakikiye kakabebe kavutse bakavuga ngo karira burango naga karango karasa na nyirakungo karasa na sekuru it doesn't matter cyo si ikibazo. Ubwanwa zamera bwinshi cyangwa buke yabuvukanye. Wapi? Amje nielewa vizuri. Haleluya. Munyumve neza. Iki ariko manutse hanga habyemewe cyangwa ntibyemewe. Okay. Uyu mwana afite ubwanwa ariko ntibugaragara. Ariko buri muri we. Uko azagenda kura, ntibisaba isengesho, ntibisaba kujya mu butayu, ntibisaba indimi, ntibisaba guhanurirwa. Uko azagenda kura, ubwanwa buzaza. None bwari yaramuvukanye muri we imbere. Ah. Haleluya. Nawe ntabwo azaza imbere yase ngo amubwire ngo papa ngo nanjye mpa kubwana. No, nubwo yabikubwira koko akiri umwana uzamubwira ngo tegereza. Mu minsi iri imbere. Oh. So happy to see you. Uzamubwira ngo tegereza igihe nikigera.
Hey, hallelujah! Igihe nikigera ubwanwa buzajya hagaragara. Iyo twakiriye agakiza, imbaraga zose z'ubumana, imbaraga zose zo kumenya Imana, imbaraga zose zo kunesha Satani, imbaraga zose zo kunesha icyaha, duhita tuzakira mu gakiza. Ikintu bagisigaye ni kimwe, ni ugutahura, ni ukuvumbura, ukamenya ko wabihawe. Hanyuma ukabigendera nta kindi, nta kindi. Ayaya, alala, amen. Muri kunyumva ra? Muri kunyumva? Kantanga urundi rugero, haleluya! Umukobwa washatswe, umuhungu washatse, bagasaba bagakwa tukajya muri reception bagashingirwa n'ibindi. Ntabwo yakongera guhindukira ngo abwire ababyeyi ngo nimungire kuba umugore. Jamais. Umunsi asabwa, umunsi tumutanga, umunsi asezerana, umunsi abona umugabo, automatiquement abaye umugore ageze muwe. Icyo asabwa ni iki muri uru rugo? Ni ukumenya ububasha bufitemo, ni ukumenya uwo ari we, ni ukumenya icyo yabaye cyo akagihagararamo. Nubwo basakuza ukabareba ukababwira ngo ariko mumenye ko ndi nyiri uru rugo. Bakikanza hirya, bakikanza hino, bakavuga ngo umuhungu wacu sinzi uko yamugenje, yamugenza atamugenza, ni nyiri rugo. Bavuge basakuze, sinzi ngo ibiki bajya bavuga ngo ni ngo ibiki ngo gutamikwa ngo kugira gute, yatamira atatamira, nyiri rugo rurimo. Kuko umunsi yafashe ibendera, umunsi yasabwe kumugaragaro tukamutanga, buriya twari tumuhaye ububasha bwo kuba nyiri rugo. Aba bantu ra, hey, haleluya! Ibyo se izi ngero zitanze kubera iki? Iyo twakiriye agakiza, mbisubiremo, ibimwuzuye nibyo yamuhaye kugira ngo natwe abiduhe. Ni ubuntu bugeretse ku bundi. Kamvuga ibi bintu hanyuma mvuga uburyo imbaraga z'Imana zikorana natwe. Buriya abakristo kubera kutamenya, kubera kutumva icyo ijambo ry'Imana ritubwira, hari ibyo tuzadusaba twahawe kandi twaramaze kubihabwa, tukirirwa tubisaba, tukajya mu butayu kubisaba, tukinjira huduma yo kubisaba, tugatakamba tubisaba kandi tubifite. Haleluya. Kambaho urugero rumwe, kuba umwana w'Imana. Bibiliya iravuga ngo abamwizeye bose, abamwemeye bakizera, yabahaye ubushobozi, yabahaye ubushobozi kwitwa onkle nyomba se yo ngo kugira gute etre je suis. Iyo uvuga ngo je suis, ubu uvuga wowe uri we. Donc nuko ngo iyo twakiriye Kristo tuba tubaye abana bima. Wavuga indimi utazivuga, wabwiriza utabwiriza, bagukomera amashyi batagukomera amashyi, baguha umurimo batawuguha, bakwicaza inyuma batakwicaza inyuma, bakwicaza imbere wakwicaza hagati. Uwakugize umwana w'Imana ni Kristo. Uwakugize umwana w'Imana si titre. Haleluya. Ntabwo tugirwa abana b'Imana nuko badukunze cyangwa badukomeye amashyi, turi abana b'Imana kuko twakiriye Yesu Kristo. Already we become and already we are. Nous le sommes. Tukiri ku isi turacyari abana b'Imana, mu ntambara turabana b'Imana, mu bukene turabana b'Imana, mu miruho turabana b'Imana, mu butunzi turabana b'Imana, mu ndwara turabana b'Imana, tuzafa turabana b'Imana, tuzajya mu ijuru turabana b'Imana. Mese fini. Ariko kujya mu butayu, mon frère, abantu bakinjira ihuduma navuga tudusenga Imana iduhe kuba abana bayo. Ça c'est l'ignorance. Nous kutamenya keretse utarizeye Kristo. Ariko umunsi umwize. Amina. Kandi haleluya. None imbaraga z'Imana zikorana natwe gute? Ahangaha rero ngeze ibwina bw'isomo ryanjye munyumve neza. Imbaraga z'Imana zikorana natwe mu buryo bubiri.
Simple. Mu buryo bungahe? Bubiri gusa. Imbaraga z'Imana zikorana natwe mu buryo bubiri. Kwa njia mbili ama kwa namna mbili. Sidi wanasema kwa Kiswahili. Mwebwe muziki Kiswahili mje mumbwire. Mu buryo bungahe? Imbaraga z'Imana zikorana natwe mu buryo bubiri. Icyambere, imbaraga z'Imana zikorera muri twe. Icya kabiri, imbaraga z'Imana zikorana natwe. Kandi bisobanure neza. Gukorera mu no gukorana na. Ekwa sibabaye rero. Imbaraga z'Imana zikorera mu. Kandi imbaraga z'Imana zigakorana na. Igikomeye si ugukorana na, ni ugukorera mu. Imbaraga z'Imana zikorera muri twe. Nicyo cyitwa impinduka, transformation. Iyi imbaraga z'Imana zikorera muri twe ni igihe Bibiliya yavuze ngo ibasha gukora ibiruta cyane ibyo dusaba n'ibyo twibwira. Kubw'imbaraga ze nyinshi zidukorera, voilà. Ibi biruta cyane ibyo twibwira n'ibyo dutekereza ni ibihe? C'est la transformation interne. Nimpinduka z'imbere nibyo bisumba iki cyanditswe mu rongo. Abantu bajya gusobanura bakabavuga kubitangaza, babana dusenga uyu muntu warwaye amapepo warugize umwaka, bagahita bajya kuri iki cyanditswe ngo ibasha gukora cyane ngo ibyo twibwira n'ibyo dusaba. No, ibyo twibwira n'ibyo dusaba ni impinduka z'imbere, ni uguhinduka. N'imbaraga zikorera muri twe. Muri kunyumvara? Imbaraga zikorera, ni ukuvuga ngo izi mbaraga zikorera muri twe zisenya ibitekerezo bibi, zigasenya imigambi mibi, zigasenya ingeso mbi, zigasenya kwibwira kubi, zigasenya umwijima w'icyaha, zigasenya kamere y'icyaha, zigahita zirema kamere y'ubumana. Kandi iyo zisenye muri twebwe nicyo gihe twera imbuto z'umwuka wera. Cyampa mukanyumva cyane cyane pe. Cyampa mukanyumva cyane. Ndagenda mbihuza. Ariko gukorana na ni igihe Imana idukoresha imirimo runaka, ni igihe impano zikora, la manifestation ou les manifestations des dons, les manifestations des talents. Icyo gihe imbaraga z'Imana ziba zakoranye na. Amen. Nimwumve. Umuntu ashobora gukorana n'imbaraga z'Imana ariko iyo atemeye ko zimukoreramo, uyu muntu ntabwo azahinduka. Umuntu ashobora kwemera gukorana n'imbaraga z'Imana ariko iyo atemeye ko zimukoreramo ntabwo azahinduka. Ariko ntabwo azera imbuto z'umwuka wera, ariko impano zizaba operationnel, zizakora. None dore ikibazo kiba ni igihe tubona umuntu afite impano zigakora ariko mu kanya agakora ibidakorwa. Agakora ibibi. Agakora. Rero tukavuga ngo se bihuriye he? Uyu muntu ko twamwizeraga ko tumwemera, siko mujya kumwemera. None ni gute ari ukoze ibi bintu? Nuko akorana n'imbaraga z'Imana ariko ntabwo zimukoreramo. Transformation. Amen. Ikintu nanjye cyari cyarangoye jusqu'à ce que je couru dans la Bible. Impano ni igikoresho Imana idutiza kugira ngo dukore ibyo ishaka, kugira ngo isohoze imigambi yayo. Ariko imbuto ni kamere y'Imana ihoraho. Nimwumve ikindi. Mu ijuru ntabwo tuzakoresha impano, ariko mu ijuru tuzagumana kamere y'Imana. Mwabyumvise kandi, haleluya. Kunva bikomeje kubukunda. Musore ngwino wewe twahoranye muri kona. Inzo. Ngwino dufatanye hano nkwereke. Kugira ngo mwumve urugero rwo gukorana na no gukorera mu. Ariko muriho muranyumva kamere. Uyu musore ni njye umurarise, siko bimeze?
sinje wamuhamagaye ariko tubane sinje wamuhamagaye yari yicariye arimo gukurikira nta kibazo afite ariko ndamuhamagaye muhamagaye kugira ngo aze kumfasha aze kugira ngo nani magambo tugiye gukorana tugiye gukorana kuko nabonye ari umunyembaraga ariko icyo nshaka gukora ntabwo ngishoboye ngenyine bibaye ngombwa ko mwiyambaza bibaye ngombwa ko nambaza mutunzi kuko imbaraga zanjye ni nkeya ariko niyambaje mutunzi ariko nimwumve niba ndi umujura niba ndi umusambanyi niba ndi umubeshi nasoza gukorana nanjye arataha ariko ndaguma ndi wawe niyafashe muri humura yumva uzi icyabayeho nakoranye na mutunzi ariko ntiyakoreye muri njye zamuka mutunzi nubwo urugero turashaka guterura aka kantu nagerageje kugaterura njyenyine byananiye mpita niyambaza mutunzi none gatugiye kugaterura twembe kugira ngo bigende neza ntikari bushoboke humura singavanaho kari kari kananiye njewe na mutunzi turagatego oh haleluya amen kambere ke dukora igiterurika zana ka kantu muto ok ari kuzana kazane hano nubundi ndi kumwe yambaza kugira ngo dukorane ariko ntabwo ari mwakorera muri nje ntibituma ndakomeza kuba nje nge ndi kumwe yambaza kuko je une carence mfite intege nke nimwumve haleluya ni dorikosa rihaba nuko akenshi duhora dusaba imana gukora imbaraga zayo gukorana natwe ariko nditwemere ko zidukoreramo ejo abo twabanye narababwiye cyo gihe uzabona umuntu yakoranye n'imbaraga z'imana baragiye mu butayi ari babiri bagataha ari batatu aka kantu kananiye guterura njyenyine nagerageje karananiye niyambaje mutunzi ariko njyewe ndi njyenyine duterure muto ntitugateruye mu buryo bworoshye na mutunzi nuko twakoranye ariko ntiyankoreye mba ni umunyamwaga ndaguma umwaga wanjye umwaga ndawusigaranye kugira nabi ndagusigaranye kuvuga nabi ndagusigaranye kubesha ndagusigaranye ariko twakoranye na mutunzi ahariho mwumvira imbaraga z'imana zikorana natwe kandi zigakorera muri twe ikindi gihe nishaka kongera kudeplasa kwimura aka kantu nzahanyanyaza njyenyine binanire kugasubizayo nzahita mpamagara mutunzi mutunzi wantabaye mutunzi ndagusaba mutunzi ngwino ntabare ndakwinginze ngwino ntabare mutunzi wagiye he mutunzi wagiye ngwino ntabare kandi duterure ka kantu mutunzi ntaje sina mutakambiye yigeza ntenguha usubiye tugaterura kandi birakoroheye narangiza nkamubwira ntiye urakoze nkabwira abantu nkabashimira nkavuga ngo yewe nuko mutazi mutunzi kunda mutunzi ku isi ariko ubwo ntimubyumva kunda mutunzi n'umwana mwiza iyo mutabaje ajya ntabara ibyo ntarishoboye akabishoboza agahita avuga ngo mbikibayo kimana tugikure hasi yarangiza mutunzi akagera gute n'ubundi akigendera agataha twakoranye ariko uburyarya bwanjye ndacyabufite ikintu ndikizongere kubagora nubona umuntu afite impano y'imana impano z'imana zigakora ariko mukanya mwahumbya ugasanga akoze ibidakorwa ni ukuvuga ngo akorana n'imbaraga z'imana ariko ntabwo ziramukoreramo
Icyo nababwiye ngo bajye mu butayari babiri bagataha ari batatu kuko imbaraga ntizamukoreyemo kuko iyo zimukoreramo ntibashobora gutahana wa gatatu siko mbiyobo eee amina nimwumve nimwumve icyiza igikomeye igifite umumaro muri iyi si ducamo yuzuye ibibazo yuzuye intambara ntabwo ari ugukorana n'imbaraga z'imana igikomeye ni ugukorerwamo n'imbaraga z'imana kuko iyo zigukoreyemo uhagarara wemye iyo zigukoreyemo ugira ibyiringiro iyo zigukoreyemo kwizera kurakura iyo zigukoreyemo urakinguka iyo zigukoreyemo ugira ubwenge buva ku mana iyo zigukoreyemo ntabwo wigenga ahubwo ugengwa n'imbaraga z'imana niyo wahura n'icyaha imbere yawe kikaza icyaha imbere yawe yanko kikaza imbere yawe kuko imbaraga zikurimo zidashobora gukururana nacyo icyaha urakinesha ariko iyo zikorana nawe kirakurembuza gutyo ugahituza kikakuryohera kuko gifite cyene wabo muri wowe ariko iyo zagukoreyemo icyaha ntikigira cyene wabo kirakubita kigakubita igihwereye kigakubita ubusa kigafata ubusa kuko imbaraga zagukoreyemo ibasha gukora ibiruta cyane ibyo twibwira n'ibyo dutekereza kubw'imbaraga zayo nyinshi zidukoreramo intambara duhura nazo ikizatuma tuzinesha ni ugukorerwamo n'imbaraga z'imana amen kandi ntange ingero ebyiri hanyuma mfunge ndatanga mbere ko ntange izi ngero munyumve imana mu mbaraga zayo ishobora gukoresha uwo ari we wese n'icyo ari cyo cyose kugira ngo umugambi wawe usohore kuko imana ntinena imana ifite imbaraga zo gukoresha uwo ari we n'icyo ari cyo cyose ne pense pas ntimuzibwire ko ibyera byose ari amata ntimuzibwire ko abakoreshwa n'imbaraga z'imana bose bakorewe bahinduwe n'imana muzi ijambo yose yabwiye abigishwa yarababwiye ngo umunsi azagaruka ngo bamwe bazaza imbere ngo babwire ngo sinigeze kubamenya sinigeze kugira gute bahita bavuga batari kwitangaza kirakwira ntitwahaniye mu izina ryawe ntitwirukanye abadayimoni mu izina ryawe ntitwakijije abarwayi mu izina ryawe yesu ababwire ngo sinigeze uzi impamvu bakoreye hanze ya sisiteme ubundi niba ari umurwayi iyo tumusengeye ntabwo ari twe dukiza hakiza izina rya kirisito munyumve neza we haleluya yesu kirisito yesu n'umwami iteka ryose urera data nyir'ibihe mana nkuru mana y'ubwiza mana ya isiraheli amen arabwiye ngo sinigeze kubamenya kuko ntibakorewemo n'imbaraga z'imana reka mbivuge mu mazina ni ukuvuga ngo bashoboraga gusengera umurwayi agakira barenga hano hirya bagasambana barenga hano hirya bagasenya barenga hano hirya bakiba ariko mu kanya twaririmba yampano kuko ari igikoresho ubwiza bw'imana bukamutahaho yarambika ikiganza abadayimoni bagahunga ariko yarenga aha hirya agakora amanyambwa kirisito nagaruka yaravuze ngo bazampagarara imbere nanjye nzabwira ngo mumve imbere sinigeze kubamenya ni aho ne sherishe pade midiya 14 aho niho ruzingiye sekiri nufo icyo dukeneye rero ni ukugaruka muri sisiteme haleluya ntugakangwe n'umuntu ukoreshwa n'imbaraga z'imana uzakangwe n'umuntu wahinduwe n'imbaraga z'imana ntakakuraze ishinga ndaje ntange ingero amen nimwumve ayo magambo haleluya ibitangaza satani ashobora kubyigana ariko satani ntiyakwigana agakiza kandi imbaraga z'imana zirimo agakiza kandi niko gakiza ariko satani yakwigana ibitangaza urugero rworoshye umunsi mose yakoze ibitangaza muri isiraheli muri egiputa mose niwe wakoze ibitangaza mbere hanyuma bigenda farawo aravuga ati peti porobleme ahamagara abakonikoni be n'abacunyi bati mubizane babakubita hasi biraba me barabipirase biraba
Amen. Kantanga ingero zo muri Bibiliya. Natanga izindi ngero zabaye gusa hano. Urugero rwa mbere rwo muri Bibiliya rwo gukoreshwa n'imbaraga z'Imana. Ni umugabo witwa Kuro, umwami w'Abamedi. Wari ku ngoma. Igihe Israheli yendaga gutaha bava mu bunyagi baburoni igihe cya Ezra. Nusoma igice cya 48 cya Yesaya, umurongo wa 28. Bibiliya iravuga ngo Kuro uwo nimikishije amavuta mufasha ukuboko kugira ngo mukomeze nzamukenyeze niko jambo rizavuga ngo inzugi z'ibyuma nzazimenagura imbere yawe nzagukingurira amaremo nzaguha ubutunzi buhishwe uzi icyo Imana yavugaga Imana yarivuze ko imushize ku ngoma ikamuha faveri yayo kugira ngo Kuro atsinda yandi mahanga agire ubutunzi ndakumva Kristo haleluya namara kugwiza ubutunzi n'imbaraga Imana imukoreshe ahangura Israheli batahe nibajya gutaha ahita bahangura ubutunzi hada soma Bibiliya mubyumve yakusanyije ubutunzi ariko nimwumve Imana ubwayo yaravuze ngo uyu ni umukozi wanjye nimikishije amavuta abantu iyo babisobanura bajya bagira ngo none ndi mu Bishop ukomeye no ni Kuro w'umupagano usenga ibigirwamana ariko Imana yamusigiye mission kandi adacijijwe iramukoresha kugira ngo Israheli itahe ariko ntihigeze reka gusenga ibigirwamana donc imbaraga zakoranye nawe ariko ntizamukoreyemo urundi rugero ni urwa Yosefu cyangwa Yosefu na Samson Yosefu nande na Samson bombi bahuye n'ikigeragezo kimwe ariko ko ari bombi bakivuye imbere mu buryo bubiri butandukanye kandi bombi Imana yari yarabavuzeho bari bafite amasezerano afatika y'Imana ariko nimwumve izi mbaraga ngo zize zikorana nabo mu buryo bubiri butandukanye Yosefu imbaraga zamukoreyemo kandi akorana nazo ariko Samson yakoranye n'imbaraga gusa. Oh la la. Haleluya. Ngo ahure na Delila ruhani nkoyoyo. Rubarura gwahitanye anarirwa kumwikura imbere. Ariko Yosefu ngo ahure na nyirabuja aramutsinda. Mwabyumvise koko? Haraho mwasomye Yosefu yigeze atokesha. Utokesha ubwabize. Ntimuzi gutokesha ni ugucyaha abademoni. Nta nari menyirabuja yamwegereye yamubwira ngo ahita avuga ngo mu izina rya Yesu mabuja ndagucyaha mu izina rya Yesu abadayimoni bapfe mu izina rya Yesu apana yarazi imbaraga zimurimo ahagarara yemye amuhakanira mureba mu maso aramubwira ngo icyaha kingana gutyo sinagikora imbere y'Imana n'imbere ya databuja nicyo nababwiye icyari murimo ka Yosefu cyasanze kidafite network no ntabwo ari mu Yosefu mbabarire icyari muri mu ka Potifar cyasanze kidafite network muri Yosefu ngo atelefone Yosefu baramubwiye ni mu bivuga mu Gifaransa nange ariko nibyo le numero composé n'est pas accessible ariko amubona kambwira ati we koma ni gute le numero n'est pas accessible sim card yari iri muri blacklist muka Potifara kagira ngo ari muri white list kumbe imbaraga zikorera muri Yosefu zamaze kuyifunga muri black list yahamagara agahamagara usa kongira ngo le numero composé ne paksa se atere koko kubona bite koma sa va garso akamugira ngo mabuta sana vapa kubera iki imbaraga zamukoreyemo ariko Samusoni yakubitanye na Delila gutya ngo ah Delila ati Samusoni koma sava Samusoni ati sava bien yahakuye akarambara uriya mureke mbabwire Samusoni yapfuye urupfu Imana itari yaramuteganyirije kimuzongere gusenga na ririya sengesho yasenze ngo irindi rimwe mporera umusatsi wanje no do not pray kimuzongere gusenga iryo sengesho iryo na matakira nguyi ya Samusoni si kimana yari yaragene amen
abagabo murabumvisha bombi muyobo ko bahuye n'ikibazo kimwe bakakivamo mu buryo bubiri kubera imbaraga zabakoreyemo mu buryo bubiri ko Samusoni mwibuke ko yafashe ibikingi akabishinguza yakoranaga n'imbaraga ngo afate imbwebwe yakoranaga n'imbaraga ariko ngo ahure na Delila kuko imbaraga zitamukoreyemo ntiyamenye ko byagenze singe wahe hahera Samusoni na Delila ni Mwumve zingero zinde byiri ngiye gutanga muzumve neza mu bitekerezo byagutse urugero rwa mbere narubwiwe n'umupastori wo muri Kenya w'umunyakenya w'ishuti yanjye hari umumama w'umupfakazi agira ikibazo cy'ibiryo by'abana nk'uko bisanzwe mu buzima bugoye ababyeyi bari hano barabyumva abana bwije baramubwira bati mama ibiryo bihehe bati mwihangane dusenga Imana irabizana siko kiza kandi yarababwiye neza ariko nawe ntiyarazaho biri buve arabahendahenda bararyama nk'uko natwe tujya tubahendahenda cyangwa twabahendahenze bakaryama ngo baryama ariko arasenga aravuga ati mana no arasenga aravuga ati mana wangobotse nimwumve iki kintu iruhande rwe hari iduka nijoro amabanda araritera ararimena murabona ya masashe manini yabaga ariho umugabo ufite ingofero murayibuka amasashe ama ambalaje ni ambalaje muzita ambalaje na masashe manini ariho umugabo uriho ingofero gutya manini ukuntu babajura binjira muri bya duka bafite ibintu imiceri isukari amata ibiki barundamo bariba barundamo bakiri bagitirimuka gutya bahura n'abashinzwe umutekano bati mufata amabandi bati ngaya amabandi ari ibyo ba mabandi arirukanka n'imbere ya yanzu ya wa mupfakazi bahita babihata ku irembo barabihata barirukanka abahunga babirukaho mu gitondo kare kare umugore arabyuka abyutse akinguye ahita abona amasashe yuzuye ibiryo ahita abikurura abyinjiza munsi niyo mpamvu niseguye kuri uru rugero ndabwira ngo murwumve cyane mwe kuba abanyamwuka cyane ngo muvuge ngo toka shitani n'ibyibano muri kunyumva dore ikibazo twibaza kuki Imana yemeye ko amabandi yiba ariko akaza akabita imbere ya yanzu ntibayirukankana ngo bayajyane kuki na nyiri ubwita atabyutse iryo joro ngo atoragure ibyibano byabisubizeyo umugore ngo abyuke arakurura ashyiramo si uguteka nanjye namwe murabyumva ariko nimwumva icyo mvuze Imana yakoresheje amabandi kugira ngo bamene iriya nzu uyu mugore watatse kubera abana be w'umupfakazi babona icyo barya mu gitondo nongere mbabwira ibyo navuze mureke gutokesha mureke gucyanga toka shitani nimubyumve cyane nababwiye ngo Imana ntinena Imana ntigira isesemo zo gukoresha umuntu runaka yakoresha n'umujyakuzimu yakoresha n'umuyisilamu akakwishyurira ishuri akakwishyurira inzu kandi ari umuyisilamu ayiwe haleluya urugero rwa kabiri narubwiwe n'umuhungu umupagani w'inzoga w'umusinzi n'uwo munsi yarimo abimbwira ndagira ngo azibyutsemo mu karere k'uburasirazuba ka Gatsibo mu Rwanda bari bavuye ahantu baraza bahura n'umumama warwaje umwana abadayimoni basaze ngo ahure n'abatidi ati kandi ndabazi abantu bibanye mujye musenga ubwo namwe murabyumva entre parenthese ndabiza abantu bibanye mujye musenga none mwafashije mukansengera uyu mwana nkareba ko akira mwibuke kwa aba bahungu nabamwe bitabi n'inzoga ariko muri kumwera muri kubyumva ndashaka kubereka uburyo Imana ishobora gukoresha uwo ari we ariko ikibazo si ukujya mu ijuru Imana ibishaka ko intego isohora yashaka akazatokombera ba bahungu barebanaho batita umusengeri wa bihagararaho barahuza batita umusengeri wa mwana baramufata bati turategeka abazimu mu izina rya Yesu bati amapepo nasohoke mu izina rya pepo chafu toka katika jina la Yesu Kristo nyina niyongeye kumujyana yahise ahindukira arataha
agenda avuga tumva naragenze naragenze mbonye abantu imana ikoresha umuhungu wari mubimbwira azi wanje kenshi yarambwiye ati naratangaye ati nubu mbabwira ntarakizwa muri kunyumvara ariko aba bantu imana yarabakoresheje ariko ntirabakoreramo umunsi yabakoreyemo bazazinuka inzoga umunsi yabakoreyemo bazazinuka ikibi ariko kubakoresha bakirukana amapepo yarabakoresheje wizo haleluya nguko kuburyo imana ikorana imbaraga zazo zikorana natwe zikorera muri twe kandi zigakorana natwe ndasoje imana ibaho umugisha imana ibane namwe imana ibakomeze imana ibaho ubwenge mugendere mu mbaraga z'imana mwemere gukorerwamo n'imbaraga z'imana apana gukorana nazo nujya mu butayi uhindura isengesho uvuga uti imana ndemere imbaraga zawe zinkoreremo amen murakoze cyane imana ibaho umugisha